mu myaka myinshi y'ubushakashatsi Dr. Bizimana Jean Damascene umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNLG yakusanyije amakuru atandukanye y'ibyabaye mu mwaka w'1994 mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Muri iki kiganiro Dr. Bizimana aratwereka ibyaranze buri munsi mu minsi ijana Jenoside yakorewe Abatutsi yamaze. Guhera tariki ya gatandatu mata ninjoro, Radio Rwanda na Radio RTLM byacishagaho kenshi itangazo ryashyizweho umukono na Colonel Bagosora Theonest wari umuyobozi w'ibiro bya Minisitiri w'Ingabo, rikavuga ko yari arisohoye mu izina rya Minisitiri w'Ingabo ryemeza urupfu rw'umukuru w'igihugu Perezida Habyarimana, rinasaba abaturage kuguma mu rugo hagamijwe ariko gushyiraho uburyo bwo kwica Abatutsi bose hatagize uhunga muri ako kanya mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali, cyane cyane ku Kacyiru na Kimihurura. Interahamwe zahise zishinga za bariyeri zitangira kwica Abatutsi.